Ndabasuhuje, nitwa Diziboy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Guys, dukande subscribe, udukande like, udusharingire kino kiganiro, ni ibintu byiza cyane. Mu gihe bamwe mu ba content creator turimo kurira ayarika ngo video turimo gukora ntabwo zirimo kurebwa cyangwa se ntabwo ziri kutwinjiriza amafaranga menshi cyane, dore ko mu Rwanda harimo ikibazo cyo kubona monetization, hari ama ads binyuraho kugira ngo tube twakorera amafaranga menshi atubutse hano ku mbuga nkoranyambaga, ku muyoboro wa YouTube channel cyangwa se ku yindi miyoboro igiye itandukanye. Icyo kibazo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaje kuba yagishyiraho umuco, ategeka ko abantu babishinzwe babikemura vuba, ariko ubu turacyategereje nk'aba content creator. Mu gihe rero turimo kurira ayarika ngo video turimo gukora ntabwo zirimo kurebwa, ziri kurebwa n'abantu bakeya cyane, harimo abandi bahanzi bagiye batandukanye nabo barimo kurira, harimo nka ba Bruce Melody, The Ben n'abandi benshi cyane. Ariko amakuru mashya agezweho hano muri TV 250 nakuzaniye, umuhanzi Ross Kana, muramuzi cyane, yaje kuba asohora indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye, harimo indirimbo yise Mami, ndagira ngo murayizi, yari imaze kurebwa na miliyoni zirenga 10. Uwo muhanzi rero Ross Kana, YouTube ye cyangwa se umuyoboro we wa YouTube waje kuba wiribwa n'abantu batazwi, dore ko YouTube channel ye iri gukoreshwa mu ma live streaming mu gihugu cya Iran, bari kwerekanaho ibintu by'imirwano, by'intambara mu gihugu cya Iran ndetse na Amerika na Israel. Ndagira ngo mufashe nk'abantu bize ibintu bya mashini, bya computer cyane, mufashe murebe ko mwamuhakingira YouTube channel ye ikaba yagaruka. Ku kinyamakuru twahakuye, ku kinyamakuru The Choice, cyagerageje kuba cyamuvugisha muri iki gitondo, kimubaza amakuru nyayo, aza kuvuga ko YouTube channel ye yaje kuba yibwa ku munsi w'ejo, ariko ngo we n'itsinda rye ririmo kubikora, barimo kureba ko bagerageza bakagarura uwo muyoboro wa YouTube channel. Ngayo guko, YouTube channel nawe mbuyifite, irindayinde abasabo bateye kabisa. Irengagize abantu bagusaba iyi Gmail, bakagusaba na password bya YouTube channel yawe cyangwa se bya telefone yawe, ndetse n'izindi mbuga zigiye zitandukanye nazo baza kuziba. So guys, dukande subscribe, udukande like niba wishimiye aya makuru nkukoreye cyangwa se kino kiganiro, ni ibintu byiza cyane. Ndabakunda cyane. Ross Kana nawe mumwifurize ku amahirwe masa kugira ngo agarure abe yagarura YouTube channel ye, dore ko tumukunda turi benshi cyane. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Mukande subscribe, mukande like, iki kiganiro gikundwe cyane. Ciao ciao.